reka batware ku kindi kintu kimwe isanzwe mwumva niki na ejo bundi nakivuzeho muri diskuru natanze kuri inauguration hanyuma nindangiza nsoze tube dutanga ibyo ngibyo ibindi bizazana ku karere karere turimo izi ntambara ziri mu karere mu Eastern Congo ibindi biraho bijya bigera bityo bisukuma biri no mu ahandi fitanye imbibi amateka yabyo ubundi murayazi ariko iteka ahora avugwa ukundi bihora biza bikabiri abantu bakaza bavuga ngo barashaka ibisubizo barangiza bakaba nabo ahubwo bakaba bagatera ibindi bibazo kubera ko barashaka no gukemura ikibazo uburyo babishaka bibabereye ntabwo bashaka gukemura ikibazo ku buryo bakirandura mu mizi ngo bakemure bahe ubutabera abari muri icyo kibazo cyangwa se babaze gutera ibyo bibazo ngo abisubize icyo mvuga ni imyaka ibaye ingahe hari izi nterahamwe FDL utazizi ninde hano cyangwa zitahekuye ninde hano ninde zitahekuye uri hano ninde cyangwa ninde ariko icyo kibazo kimaze imyaka 30 kuba kimaze imyaka 30 bivuze iki rero bivuze ko abantu batubeshya barabeshya baratubeshya ngo barashaka gukemura ikibazo ariko inyuma yaho bashaka kugira ngo ahubwo gihore kiriho kibafashe gukemura cyangwa se kugera ku zindi nyungu zabo bashyira imbere ariko twe uko tunababwira uko tubabwira gushyira inyungu zawe imbere twe ntabwo bitureba nta nubwo twarwanya inyungu zawe ntabwo turwanya inyungu zawe ariko inyungu zawe ntizishobora kuboneka aho inyungu z'abandi cyangwa uburenganzira bw'abandi bitubahiriza ntanaho bigonganira ntabwo bigongana kugira ngo ukore ikintu kizima kandi wubahirize ubone n'inyungu zawe washaka bigonganira he icyo ni kimwe icyo turakivuze ikintu cy'interahamwe barangiza bagahimba interahamwe zari zaratashye hanyuma u Rwanda ruzigarura muri Eastern Congo kugira ngo bakore exploitation babone uko batwara ubukungu bwa Congo ariko ubukungu bwa Congo bugiye ntwara wowe kuki utabukoresha wowe nyirako ko mbona abantu bawe bakennye nk'abanjye hano cyangwa bari no hanyu kuki utabikora rwose ariko kuki kubeshya ngo interahamwe zaratashye kuko erega nyinshi zaratashye kuko ziri na hano bazaze ngo tuzibereke izatashye nyinshi imyaka kandi na UN arabizi bamwe nibo babacyuraga nibo bazana n'abahoze mu ngabo za kera zizafashije abajenosideri bakamara abantu icyaka bagera bikanahimba kaba ngo ariko urabizi mu Rwanda nta nubwo tuzi abapfuye n'abishe
ntabwo baza hari usanga imvugo ari ukuvuga ngo ngo mwitonde ibintu bya genocide ababikorewe hari n'abandi bapfuye rwose hari ubwo ariko iyo bikorwa n'abantu bafite imbaraga urabihorera bo ugakora ibyo ushoboye icyo ni ikindi ikindi kikaba ngo ni bakeya abicanye bake baba bahe cyangwa bibavanaho icyaha gute abicanye bake ariko ababivuga ubwabo muzi ibintu by'iterabwoba terrorists kujya guterera ahantu hejuru se bagomba kuba bangahe isi irwana n'abantu batanu bageza batya batanu bakoze igikorwa cy'iterabwoba ibyo kuri bo nibyo biremereye kurusha abantu bishe abantu miliyoni y'abantu hano bari aho bari hariya bafite intwaro bahabwa intwaro na training n'ibindi byose na leta ya Congo kuri ibyo niyo dukwiriye kubigenda mu buhoro tugaceceka hejuru y'ibyo dufite abantu bari persecuted bava muri Congo muri Eastern Congo hano mu Rwanda ibihumbi ijana na mirongo itatu 130,000 n'abandi barazaga buri cyumweru barambuka bakaba cyari ukubanza kubaza ngo ariko aba bantu Kongo ikabarambirwa ikabirukana bakwiye batahe iwabo ni abanyekongo ariko badashakwa muri Kongo kubera politiki mbi muri ibyo byose bigomba gukemuka ni iki ariko ikibazo cyakemutse ni uko aba bantu ari abanyekongo ntawuza dushyiraho igitugu ngo tuvuge ngo Kongo ntibashaka kubera ko ufitanye amasano n'abanyarwanda n'abatutsi nibasangiye bene wabo hakurya mu Rwanda batubwira ufite uburenganzira igihugu kubintu uwo ari we wese n'ibihugu bikomeye nabyo nzi bihagarariwe hano kubabaza bafite uburenganzira ki bwo gukora ibintu bimeze gutyo bafite uburenganzira ki bwo kuvuga ngo aba bantu nibagume hano ikindi kiriho rero ni iki bari hano ibihumbi ijana na mirongo itatu n'amahanga arazi ngo aba bantu ni abanyekongo icyo basigaye bakora urakizi baraza bagatwara abantu icumi mu bihumbi ijana na mirongo itatu bakabatwara iwabo kujya kubatuza ubwo ugiye kubara bizamara imyaka ingahe utwara icumi mu bihumbi ijana na mirongo itatu icumi nabwo ni benshi batwara babiri batanu ejo icumi nibo benshi ntabwo ari abirenze icumi ikibazo urakemera urakibona ko ari abantu bakwiriye kuba batuzwa ubundi bakwiye gutuzwa iwabo ntabwo ari ugutuzwa aha warangiza ugahindukira ikibazo ukakigira icy'u Rwanda ukakigira icyange ukakimbaza kuyobora igihugu abayobozi ba Congo bakavuga ku mugaragaro
kuko ntibazigera na rimwe bavugana n'abo ngabo bafite icyo kibazo muri Congo bavanwamo bicwa bafungwa bagera bate abayobozi b'igihugu akaba ariko bavuga kandi bakumva ko bafitiye uburenganzira ndetse rimwe na rimwe abantu ukabona barasa nk'aho babiteze amatwi ndetse haba hariho uburyo bwo kugira ngo bigemure bagatanyaga mu Rwanda murebe neza musigaye mwumvikana nabi mwumvikana nabi wowe ufite ikibazo uranyumva nabi jyewe bintera ubwoba ari nabo nibutse nibyo navugiraga hariya kuri stade ubwo bakambwira ngo vugana n'aba bantu barwanira ukavuga ngo urebe ngo bashyire intwaro hasi ngo tubashyire ahantu hanyuma ibyo tuzakora tuzabitekereza ariko ibyo simbizi wenda bazabyemera ubundi uko mugenza abantu banyu nta nubwo mukwiriye kuba mubimbaza ariko iyo ufashe abantu nabi ukabambura uburenganzira bwabo bifite ingaruka ndetse nkabongereraho nariko jyewe mubwira muze aho naturutse ndaha ngaha n'abandi twaharaniye uburenganzira bwacu n'igihugu cyacu nta muntu n'umwe ku isi wigeze abiduha nka gifuti nta muntu wigeze aduha iyo feva wenda abandi hari abadashoboye kurwanira ibyabo batinya no gupfa ariko twebwe tudakeneye gupfa uzatwizanaho uzatugwaho rwose nta biriya mwabonaga buri munsi ko bazatera u Rwanda bakaruta kuko u Rwanda ni ruto small country ntabwo ibyo birazi ntabwo twabijyaho impaka nibyo small country but our rights are as huge as of these big countries. It comes all right. So I know what I'm about. What was it called? You was a hobby here yet to be gone in a tree. Murasabiki Rwanda urwanda rugire gute what do you want us to do to solve this problem what do you want as your contribution mubwire M23 igiritya why do you want me to get involved at all in M23 if you admit these are Congolese why doesn't Congo solve this problem they have chosen to use military means against them to solve the problem that is their problem it's not my problem but my problem is this one of FDLR that the government has armed, that the government uses in the fight against the so-called M23, but these are Congolese. And they, even these other friends they bring who support them in one way or another, the talk is about working with the Congolese army, the FDLR and the
defeat M23 and take the war to Rwanda. Well, I can't stop them thinking the way they think, but my job is to make sure it doesn't materialize at all. But you know, ikindi muvane abasirikare banyu muri Congo, muvane RDF muri Congo. So the question is, RDF rega kwiri muri Congo yajyanye oniki? Kukibwira ko yabiri muri Congo yagiye kugira gute? Nibuze cyayi byanye rero niburi shoba kwiri cyo muri cyo kibazo. Cyo muri cyo kibazo hanyuma noneho ubaze u Rwanda utari ko abasirikare b'u Rwanda mwohereza muri Congo ninjoro ku manywa bakaba bavuyeyo cyangwa bagumayo kuki bagiye ku kibazo twakiranyije. Ikindi bakwiye guhagarika ni ugufata ikibazo cy'Abanyekongo bakakigira icyacu, hanyuma warangiza ukavuga ngo wowe ugire icyo ukora hano, ibi bindi by'Abanyekongo ni ibyacu biratureba. Ok, that's good. If you admit that these are Congolese, then don't use their existence in Eastern Congo against me by saying I'm supporting them. Then I'll take you to even the origin of the conflict. How did this conflict start? It was not started by Rwanda at all. You're accused of having to get involved on the other side of the people you don't want in the Congo, or you are accused of whatever. Yes, let's go back to the beginning. How did this conflict start? Who started it? And how does the Rwanda come in? So I'm just telling you, deputies and others who are listening, to understand that yes, there is that problem. It weighs heavily on us because for us it is a serious matter, security, long-term issue we have to address. We want good neighborliness, but what the problem is, how do we achieve this good neighborliness? It doesn't come at my expense and not the other person's expense as well. It is a give and take issue. We work together, we address your problem, but also address my problem. The rest is just going to be going back and forth and maybe, but I have tried to cut the long story short because so many things have been discussed, agreed, documents signed, but the next day, the one who signed what even proposed comes and says, no, I have changed my mind, I want the other thing. And then there are people who listen to all that and they think, I assure you,
muzareke gusa gutuma abantu bamwe banyura muri ka kajagari na hereho rwo ananirwa ku kugeza aho bagushakaga ku buryo bundi nk'ubu navugaga bugaragara bakanyura mu bindi bijijisha bigenda bikabajya mu mitwe bikabagira kurangara ubu hari abazashinga amakanisa bigisha abantu ko buriya dufite intambara ya Kongo inadutera ibibazo kubera ko tutemera Imana hanyuma usangirirwa abantu babigiyemo kugira ngo kabisa ariko biba bene ibi biba muri Afurika gusa yaba no mu Rwanda ahandi ntabwo byahaba.